utungutu rero ntutubaba tw'inkoko, umva turaryoshye cyane, ntabwo mwabyumva, murabona ukuntu dusa, nabyo ubwabyo biteye apeti. Ngiye kubereka rero ukuntu nadutetse kugira ngo tumere uku nguku, kandi nubwo dusa uku nguku nta nyanya zirimo cyangwa se ibintu by'amasosi, tomate, wenda amasarisa, amasorwatomo, wapi, nta birimo. Ukurikire video yose rero hatagira akagucika, nkwereka ukuntu nateguye tuno tubaba tw'inkoko, nawe uzaduteke uzadukunda. Hello, hello friends and family, mumeze mute? Ndabasuhuje mwese aho muri muce zitandukanye, nizere yuko mumeze neza, nanjye rero meze neza. Ndashima Imana ku bantu bashyashya no kuri Rede TV Show, njyewe nitwa Rede, mbahaye ikaze. Niba nawe rero uri umusangwa uri wawe nduha rugaruka, nongeye kuguha ikaze. By'umwihariko rero niba uri kureba iyi video warakoze subscribe, ndagushimiye cyane mbikuye ku mutima. Niba nawe rero uri kuyireba utarakora subscribe, please ndagusabye ukore, kugira tujye tubana mu mavideo menshi kandi meza agiye atandukanye, ari uguteka inteko nyinshi zitandukanye zo mu bihugu bigiye bitandukanye, ari ama vlogs n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Ntugende rero udakoze subscribe kugira tujye tubana, kandi ndabashimiye cyane, twujuje 1,015 by'abasubscribers, mbahorane pe, kandi ndabakunda cyane. Utuboko rero ndangije kutwoza neza, kuko hari ukuntu abazibaga nyine baba batagiye bazipfura neza ngo tugende dushiramo twose. Bisaba rero kugenda utwoza neza buri kamwe kamwe, ureba ko nta twagiye nyine dusigarama. Icyo ngiye gukora rero, murabona tuno two hasi n'ubundi ni nkaho nta nyama ibiriho pe, ngiye kugenda ntukata ntukureho. Ikindi rero murabona ko ndi kugenda ntujomba n'icyuma nsa nk'udupfumura nyine, kugira ninza kuduteka bize koroha no kugira ngo imbere hashye, ikindi n'ibirungo bize gukoramo imbere. Nk'amaguru y'inkoko yo hari ukuntu yakuraho igihu ntuyatekane, ariko utungutu nta biba byiza nyine iyo igihu cy'inyuma ukirekeyeho. Niyo mpamvu rero muri kubona ko ndi kugenda ntupfumura nsa nk'uduha umwanya kugira tuze kuba twahiye neza n'imbere, ikindi n'ibirungo ndakoresha bize kubasha nyine kwinjiramo. Ariko utu two hasi nababwiye ko ndi gukataho ndi butujugunye, weho si itegeko wenda ko wadukuraho, ubishaka wadukuraho, ikindi utabishaka watwihorera, nta kintu byica rwose. Utubaba rero ntusubije muri iki gisorori, noneho ngiye gusukamo amazi azirengeye. Icyo ngiye gukurikizaho rero, akangaka mfite ni bicarbonate of soda, ngiye gufata akayiko kamwe gatoya kuzuye, noneho ngashyire muri izi nkoko. Noneho ngiye kuvanga kugira ngo ikoremo hose, ubundi mbe mpfundikiye iminota 15. Ikindi iyi bicarbonate of soda igura amafaranga 500, urumva yuko ntabwo ngahenze kandi wagakoresha igihe, ikindi gakora nyine mu bintu bitandukanye. Ya minota 15 rero yarangiye, aya mazi ngiye kuyakuramo, ubundi mbereke icyo ngiye gukurikizaho. Nari nibagiwe kubabwira impamvu namanjije gushyiramo nyine iriya bicarbonate of soda, icyo ifasha yoroshya inyama iyo uyikoresheje nyine umarina, nkuko nkuko nari mbigenje, biratuma nyine tuno tubaba turushaho koroha. Noneho rero ngiye gukoresha iyi esuitu n'umutsa tuno tubaba kugira ngo nyine amazi abashe nyine gushiraho. Urahindura rero n'urundi ruhande narwo ukumutsaho amazi, ikindi ama esuitu abatandukanye ukoresha ya yindi nyine idapfuka, kimwe nuko utakoresha nyine zira seriviyete zisanzwe. Urabona ko nk'iyi ngiyi iratoha yega, ariko ntabwo yabasha gupfuka, ipfuka nyine urumva yagenda isigara ku nkoko zawe. Ukoresha esuitu nziza ibasha gukuraho amazi, ariko ntitohe ngo ibe yapfuka ikaba yasigaraho nyine. Uyu nguyu rero ni umunyu, ngiye kugenda kiraho ndi buhindure n'urundi ruhande narwo rero kireho. Nindangiza gushyiraho umunyu rero ndahita nkoresha noneho white paper, kimwe n'uko ushobora gukoresha black paper bitewe n'icyo
ufite naho ngiye kugenda nshyiraho hejuru ndahindura n'urundi ruhande hose nyine igeho. Ubwo rero ndangije gushyiraho umunyu na white paper ngiye kuba nzisubije muri iki gisorori. Aka ngaka rero ngiye kuvangiramo ibindi birungo ngiye gukoresha marina zino nkoko, amavuta ndashyiramo ibiyiko bitatu. Niba rero uri umukunzi wa chicken wings umva uzasteke nkuko nguko kose ngiye kubibereka, uzazikunda pe uzambwira. Noneho rero ngiye gushyiramo n'ubuki ikiyiko kimwe. Ngiye gushyiramo na oregano yo ndakoresha akayiko kamwe gatoya n'igice. Igikurikiyeho ni paprika nayo ndakoresha akayiko kamwe gatoya kuzuye. Iyo rero ni sesame ikaranze ngiye gushyiramo utuyiko dutatu dutoya twuzuye neza. Noneho rero ngiye kubivanga. Iyi ngiyi rero ni soya sauce iri light itari black, ngiye gushyiramo ibiyiko bitatu binini. Igikurikiyeho rero bino birungo ngiye kubisuka muri za nkoko n'indangiza nyine na byo mbivange neza kugira ngo buri gakoko kose buri kababa kose kabashe kugeraho ikirungo. Nuko nguko rero zimeze. Ubu ngubu ngiye kongera mbe nzipfundikiye iminota 20 kugira ngo ibirungo nakoresheje bibashe kuba byakoze neza byinjiyemo nyine n'imbere. Ya minota 20 rero irarangiye. Uru rupapuro ni urwa baking paper nirwo ngiye gukoresha. Thank you.
n'utu turongo rero tuba dusigaye mu gisorori nta mpamvu yo kudupfusha ubusa ndi kugenda ntushyiraho hejuru y'utubaba. Nuko nguko rero zabaye igikurikiyeho ngiye kuzishyira mu ifuru. Ariko ahangaha tugeze udafite ifuru ushobora kuyitaho ushyira ipanu ku muriro ugashyiraho amavuta make yaringaniye ugakorera ku muriro mukeya ugashyiraho tuno tubaba ukagenda uhindura n'urundi ruhande kugira ngo tuze gushya neza. Ariko njyewe rero ahangaha nari nzishyize mu ifuru, ariko bivuze ko udafite n'ifuru nyine stili n'ubundi waziteka. Aha rero nari ndi kugenda nzihindura n'urundi ruhande. Utubaba rero twahiye ni uku nguku twavuyemo dusa, murabona ukuntu dusa no kubireba ubwabyo mfiteye apeti. Noneho ukuntu turi guhumura, umva turi guhumura cyane ntabwo mwabyumva, kandi mwabonye ko kudutegura ni ibintu byoroshye. Ufite ifuru waduteka, udatanafite ifuru nabwo waduteka. Noneho iyo turiho nyine iyi sezame by'umwihariko ikaranze icyanga cyatwo nyine umva kiba kiyongereye cyane. Ngira murarebe ukuntu zisa. Mwakoze kubana nanjye rero muri video y'uyu munsi. Uwiteka akomeze kubarinda no kubagirira neza. Tuzongere duhurire muri video itaha. Ndabakunda mwese. Ciao ciao.